kandi yawicishije bugufi n'umutware wiwe azayigarura uko niko twibwe twabigenzaga nubwo mwotongana ariko wewe umugore uzusubira inyuma ukavuga ati noneho njewe sinaguma kuvuga cyane reka nakimbabasi nubwo wabona umugabo ari we ufite amakosa ariko wewe uziyishiraho ukakugira ngo musubire mu muntu umwe ukayishiraho ukaka imbabazi ugapfukama imbere yiwe ukamwaka imbabazi noneho agaturiza ntaza nasubira no kurakara bari abasambura nzambona kuko abagore batabikishije bugufi bakuriye kwikesha bugufi iyo wikesheje bugufi n'umugabo ntabwo yakwirukana ntanago mwarwana njewe kuva dushakanye kugeza n'ubu turenze dusaza atarankubita n'umunsu naho bari abakubitwa kuriya ntibabubashe ntibabikishije bugufi ariko iyo wikishije bugufi ntiyaza gusanga apfe kugukubita ngo apfe kuguharanga ariko iyo wikishije bugufi ukamwubaha nukuri nawe adasubira inyuma akiyumvira ugasaba agasubirana niko bakwiriye kwitonda bakitonda mu nzu kugira ngo mwubake jewe navuga ngo kumenyana nako ni kwiza mukaganira ariko si cyo kiza gituma bubaka neza twebwe tutaganiriye ngo tugire ubufiance twubakanye neza kandi turubahana ariko barimo kuganira ubunyine ndimo kubona ari bari mu gusenya imana ni izi gufasha iyo uri umuntu ufite ubwenge ukamenya icyo wagiye gukora wagiye kubaka icyo ba cyose ugasenga imana ikagufashamo ariko abubu kirimo kudutangaza turimo kubona ari igihe cy'imperuka ibyo ndi twabivuga turimo kubona ari igihe cy'imperuka ngira ubwoba numva ngeze nk'ishavu ndunama ndarira nuko umuzungu amaze kugenda munje kunama ugasanga na muzehe nawe kwararira ndavuga ndi ibi bintu biteye ubwoba ubwo nawe ari umugabo abonye ari ibintu biteye ubwoba ndavuga ndi ibintu birakomeye ariko numva ko Imana imfasha ndavuga ndi ntacyo tuzoba tugomezanya duhumurizanya turicara hari mu mugoroba nka saa kumi n'imwe n'inusu ngo habe mu mugoroba mu ijoro tuzanira ibyo kurya ariko baratwishimira cyane kandi ni ukuri baradukundaga cyane baratwishimira batuzanira ibyo kurya ibyo kurya batuzaniye ibyo kurya tutararya nari nzayura mukobwa wanje wa mbere ibyo kurya tutararya nari umubyeyi zari nkima n'abantu babicanye barasa imodoka yose Titanic nk'abatutsi barimo bose barabarasa ariko Imana kuko yari izi kuko agifitiye umurimo agihaye akora iwe ntiyapfuye muri abo bantu kuko baza batoranya abatutsi ngo aribo bica barabaryamisha hamwe n'abandi bagenda babarasa bose ariko urusasu ntirwamugeraho hanyuma mbishimira mu Imana kubera kuvuga ubutumwa aha yashakisha ukunda zo hano mu basomali aze kubigisha ndabimushimira cyane kuko atakitse intege ati ko ndaje gupfa cyangwa se ibindi ariko nukuri yarabyihanganiye cyane kugeza ageze hariya urusasu ntirwamugeraho kandi bahaye bagenda barasa ashika mu rugo ari muzima ahantu yakomeretse yakomerekejwe n'ibuye yari aryamyeho ariko amasasu ntiyamugeraho Imana iramurinda bukeye i Bukavu kandi ya ndege yahiye mu Minembwe aragenda kandi ayuriramo aricara ariko Imana iramurinda baragenda mwururusa mu baravuga ngo akagasha koshikaho ko mundoke ntabwo bagapimishije subira hasi asubira hasi ashitse hasi ubundi muntu aragenda yicara mu cyicaro cyiwe nukuri ngo asubire asanga abandi bahicaye
indege igiye asanga abantu bose barapfa ibarasigara. Dukomeje kubasuhuza bakunzi ba Kwetu Talanta TV, twizera ko muri benshi mukomeje kudukurikirana. Uyu munsi twatewe iteka kubana n'umumama, umubyeyi, umukozi w'Imana adasanzwe, niwe tugiye kuganira ku kiganiro cy'uyu munsi. Aho imyaka 40 irangiye bari mu murimo w'Imana n'uwo bubakanye benshi bazi, akaba kandi amaze imyaka 50 ari mu rugo. Murumva ko afite byinshi yatuganiriza, yaba abakristo cyangwa se abubatse. Umuntu maze imyaka 50 mu rugo afite byinshi yatubwira. Rero mutube hafi tubane muri iki kiganiro, twizeye ko ibyo tugiye kuganira biza gufasha benshi. Imbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina, reka tubanze tumuha umwanya yibwire ku bo batamuzi. Murakoze. Jewe nitwa Domitira Nyiragaju, ni jewe mugore wa Bishopo. Twubakanye kuva dutangije muri za 73. Murakoze cyane mama Bishop. Icya mbere tubaye felicitation kuri imyaka yose mumaze, haba mu murimo w'Imana ndetse no mu rugo. Akabazo ka mbere imbere ko tuganira cyane ku buzima bw'uwo mwubakanye n'ubuzima bwanyu, ese mwamenyanye ryari na Bishop? Muza gushakana ryari? Twamenyanye urumva nk'igihe cya kera, twamenyanaga ku munsi dushakana gusa, umunsi twakoze ubukwe. Twebwe ntabwo twajaga muri biriya byo kuvuga ngo tugire ubufiyanse. Twamenyanye umunsi twakoze ubukwe, nibwo twamenyanye. Ariko kubaka kwacu kwari ukubaka kwiza. Ntawazaga wubaka ngo ubwo batavuze bagende baje kuvugana, ariko twazaga twubaka kandi tugakomeza, kandi urugo rugakomera. Icyo gihe nicyo gihe twubakanye, kandi urugo rwacu rurakomera kugeza n'ubu, kugeza tugiye no mu murimo w'Imana. Muzehe yabaye umukristo mwiza cyane. Twashakanye jewe nari narabatejwe mu maporo, ariko iwe kuko kera twarabaturika, ariko iwe nasanze akiri umuturika. Habaye gucamwo nk'akantu, papa wiwe ahayangarura mu baturika. Ariko muzehe we yari umuntu ukihisha se, akavuga ati ntabimenye kuko nawe akunze gusenga aja mu baporo. Ariko nakomeje nsenga Imana, ndavuga nti Mana uzamufashe iwe wenyine azagaruke. Ariko haciye akantu ko kuvuga ngo bangarure, yaragiye ku ishuri, Imana iramfasha. Ni ukuri nkomeza musengera. Yavuye ku ishuri, arangije ishuri ryiwe aza nawe yarabatijwe. Mshimira mu Imana cyane kuko Imana yabidufashijemo. Nkababizi hakiyeho ikintu gikomeye cyane cyo kuvuga ngo tugaruke mu baturika. Ariko muzehe we yambwiraga kandi ibiri banga akambwira ngo ukomere gusa, nanje ntabwo nkomeye mu baturika. Icyo kintu nzanke mushimiramo cyane kuko yabimbwiye, nanje nkamenya kuko turi kumwe. Papa we yararakaye cyane, ariko iwe amba hafi kubera kuko nawe yaje kubatizwa, abatizwa ari ku ishuri. Hari ikintu kidasanzwe, nk'ababizi bo barabizi. Ise yari yararakaye cyane, ariko aranteturura ankura mu isoni, araza yarabatijwe nawe, tuja mu idini rimwe. Nukuri ndamushimira cyane kuri icyo kintu. Kandi icyo gihe naravuze ngo icyo azambwira cyose nzagikora kuko yankuye mu isoni. Imana imuhe umugisha. Aho niho twatangizanyije ubuzima kugeza tugiye mu butumwa. Tugeze mu butumwa, avuze ngo tugende tuje za Gasongo. Nari nshaka kwanga kuvuga, nkatambona twabaye nk'ibirara.
ariko nibuka ijambo navuze ngo ntabwo nzamuhemukira ku kindi cyose azambwira kumva ndakomeye ndavuga ngo aho tuzoja hose tuzahagenda ndakibazo kuko ariryo jambo navuze tugenda za gasongo ariko abantu bamwe badusuzugura cyane ngo twabaye ibirara twagiye kure kuko yabanje gukora ubwarimo wataye ishuri rihaye ryinjiza amafaranga ngonane agiye kuvuga ubutumwa abantu baraduseka ariko ndashimira muzehe arambwira ati tuje kuvuga ubutumwa abantu bataramenya Yesu turagenda za gasongo twagiye ariho manyema twahuye n'ibintu byinshi cyane bikomeye aho ngaho niho twagiye dushitseyo duhura n'ibikomeye umunsi twashitseyo twashitseyo aho ngaho baratwakira ariko bidutera ubwoba cyane muzungu yaradutwaye shegesta adushikije muri uwo muhana nukuri ntabwo byari byoroshe wari umuhana tutarabona abantu tutazi umuzungu ni nkawe wari mwene wacu niwe twari tuzi ariko yaradushikiza ariko ati naha nabazanye aha niho muzokora tugira ubwoba bwinshi nta muntu n'umwe wari wambaye kirato baba bagabo baba bagore nta wari wambaye kirato ubu butumwa muzamwumva urakomeye twebwe byaduteye ubwoba bidutera ubwoba turavuga ati se ibi bintu turabigenza gute uyu muzungu nadusiga ahangaha turabigenza gute nuko ariko turavuga ati Imana irabidufashamo umuzungu aratubwira ati ngaho nahangaha muzokora aradusiga batangira guhagarara hariya mu madirisha aho twari tugiyemo bitwa bazimba tukaza tubona ari ibintu biteye ubwoba nuko bambaye utuntu bidasanzwe batambaye nk'iwacu batambaye ibirato bose none uwo muzungu agiye ngira ubwoba numva ngeze nk'ishavu ndunama ndarira nuko umuzungu amaze kugenda munje kunamuka nsanga na muzehe nawe kwararira ndavuga ati ibi bintu biteye ubwoba ubwo nawe ari umugabo abonye ari ibintu biteye ubwoba ndavuga ati ibintu birakomeye ariko numva ko Imana imfasha ndavuga ati ntacyo tuzoba tugomezanya duhumurizanya turicara hari mu mugoroba nka saa kumi n'imwe n'inusu ngo habe mu mugoroba mu ijoro tuzanira ibyo kurya ariko baratwishimira cyane kandi ni ukuri baradukundaga cyane baratwishimira batuzanira ibyo kurya ibyo kurya batuzaniye ibyo kurya tutararya nari nzaye uriya mukobwa wanje wa mbere ibyo kurya tutararya nari umuzeyi zari nkima none ahantu hatariho n'umuriro kura n'akagatara nyine ka peteroli si n'itara rya peteroli ni amavuta bashyira mu gasahani noneho bagashyira nk'uko urutambi ntihabona ibona amavuta asanzwe noneho bagashyiramo n'agatambi n'iryo tara tukabona ari ibintu bidasanzwe aha tuzohaba cyangwa ariko iyo abantu basenga Imana ntakitaza kishoka aho hantu twaje kuhakunda kurusha ahandi hose noneho turekeye baduheze ibyo kurya baduhaye ibyo kurya ninjye wakoze mu mbere mpaye nkora ku isahani ngiye gufungura nakora ku isahani nkavuga ati sinzi ibirimo nuko baduheza n'isombe
naryo rikaba ari isombe ridasanzwe bazaga bashyiramo piripiri nyinshi cyane ndi umubyeyi mfite akana k'amezi arindwi ndavuga nti si ibintu biragenda gute njyewe simbasha kurya umubyeyi ati njyewe mfite inzara ibyo ari byo byose ndarya ni ukuri ndamushimiye yarankomeje aravuga ati noneho twaje mu ivugabutumwa ntabaza banga ibyo babahaye ni ukurya ibyo ari byo byose ukomeze urye nta kibazo ntacu ni ukuri dusa n'abafunguye nyine ariko dufite nk'ishavu turarya bukeye ndavuga nti risi isombe n'ibindi bihuru izi mboga sinzizi ntekereza byinshi cyane ariko imana yakomeje ibimfashamo ndaruha ndamenyera turaruha turazirya ku mugaragaro twumva ari inyama nk'izindi twumva ari ibyo kurya nk'ibindi twashyitse aho tuzaba dutanga twagura nk'urusasu bakajya kutwikira inkima nzima ariko ntacyo twabaye n'ubu turacyariho kandi turi bazima ariko nahawe inama na muzehe ndamushimira cyane hazagaho umwanya umwe ngacika intege nkavuga ati twaje mu mahanga dore ibintu bihaye biba ko turarwara ariko akambwira ati dukomeze dusenga imana imana izadufasha kubaho kwa muzehe akunda gusenga muzehe ni umuntu ukunda gusenga cyane ni ukuri ikintu kimubeshejeho ni amasengesho azakunda ngo abantu bahore mu masengesho gusa n'ubu niyo tugiye kuryama mbere yo kuva hano muri saro azaduhamagara twese tugasenga ibyo nza mbimushimira cyane kandi nibyo biza bidukomeza mu nzu yacu ibyo ndabimushimira muzehe ni umuntu udasanzwe akunda gusenga akunda gufasha uwo murimo arawukunda cyane akunda gufasha abapfakazi uwo mutwara arawugira cyane ni ukuri akunda abapfakazi kubafasha abagirira umutwaro ukomeye ibyo nza mbimushimira kuko azabihemberwa kandi twese twarafatikanyije kandi twabaye abantu inzu yacu dusa nk'aho dusa n'abavukana tukagira abashyitsi benshi hari igihe kimwe twazaga tugira nk'abantu 30 mu nzu ariko nta n'umwe wigeze yinuba muri twebwe ibyo dufite twarabisangiraga nabo hari umusomari umwe tugishika hano hari akariyako yarusha arambwira ngo azangura imipfuko ibiri y'isukari 50-50 mu iduka ryiwe n'izindi tomate dukarutse twika tomate nka tubiri n'ibindi ifi yose mvuze ni nk'ibiri ijana aho aratubwira ati ariko mufite iduka rihamu cyane ati iryo duka ryanyu rirakomeye ibyo bintu byose muzamugura buri kwezi bizabije nta duka dufite ahubwo n'ibyo kurya gusa ni ukuri nza nshimira muzehe ntiyigeze yinuba kandi naje numvaga nk'aho umurimo nshoboye cyane ntabwo nigeze ninuba ngo ahariho umushyitsi ahubwo nzazaga bintera nk'ibyishimo ibyo ndabishimira muzehe ko atinuze kandi wari umwuga wo kuvuga ngo ibyo abashyitsi habe na mama wanjye yarambwiye ngo yazaga twigisha akatubwira ati ikintu muzakora muziyegereza abashyitsi kandi ni ukuri ndabishimira imana kuko yabidufashijemo n'ubu ngubu tuzatwumva ari nk'aho ari ikintu dukunda cyane mu nzu yacu izi nza mbishimira muzehe muzehe imana iramufasha akora umurimo w'imana neza cyane akagenda avuga ubutumwa agenda ahura n'ibintu bikomeye agahura n'abanzi mu nzira bagashaka kumwica hari igihe yavuye hano Nairobi ashyitse hari yagiye i Burundi yaradusanze hari i Burundi ahura n'abantu babicanye barasa imodoka yose Titanic nk'abatutsi barimo bose barabarasa ariko imana kuko yari izi kuko agifite uyu murimo agihaye akora
iwe ntiyapfuye muri aba bantu kuko baza batoranya batutsi ngari bo bica barabaryamisha hamwe nabandi bagenda barasa bose ariko urusaso ntirwamugeraho ahinza mbishimira mu Imana kubera kuvuga ubutumwa aha yashakisha ukunda zo zahana mu basomali aze kubigisha ndabimushimira cyane kuko atashyitse ntege ati ko ndaje gupfa cyangwa se ibindi ariko nukuri yarabyihanganiye cyane kugeza ageze hariya urusaso ntirwamugeraho kandi bahaye bagenda barasa ashika mu rugo ari muzima ahantu yakomeretse yakomerekejwe nibuye yararyamyeho ariko amasaso ntiyamugeraho Imana iramurinda bukeye ibukavu kandi yandege yahiye mu nembwe aragenda kandi ayuriramo aricara ariko Imana iramurinda baragenda mwururusa mwaravuga ngo akagasha koshikaho ko mundoke ntabwo bagapimishije subira hasi asubira hasi ashitse hasi ubundi muntu aragenda yicara mu cyicaro cyiwe nukuri ngo asubire asanga abandi bahicaye indege igiye asanga abantu bose barapfa ibarasigara nzi kuko Imana ariko imurendeje umurimo yaratararangiza Imana iramufasha arasigara kuri uwo munsi nza mbishimira mu Imana kuko yaraga ifite umurimo muremure Imana yarabizi kuko agihaye akora kugeza n'ubu tugeze imyaka 50 aha yakorera Imana igihe yaretse kuja gukora ibyo kwigisha iby'abana funzi baramututse cyane ariko Imana iramufasha ibyo byose arabinesha aragenda gukora umurimo w'Imana none usaziyemo nzamushimira cyane ibintu byinshi twanyuzemo habene Kinshasa hari igihe twihishe tugira ukwezi kose turi mu nzu mu cyumba cy'umuntu twihishe ariko Imana iraturinda mbishimiye mu Imana cyane kandi nshimiye na Muzehe nawe ntabwo yigeze asubira inyuma Muzehe ikindi akunda gusoma ijambo ry'Imana kandi akunda gusenga izo bintu no gufasha arabikunda cyane izo nza mbimushimiraho kuko yabaye umukristo mwiza mbere nabanje kumusengera kugira ngo azemere amashe kuko nasanze nyina kiri umuturika ariko yaje kuba umukristo mwiza ukomeye cyane nanje arinje wemeye nyuma niwe usigaye anigisha aza nkomeza muri byinshi cyane kandi ni umuntu ukunda gutengeneza nk'iyo twakosanye turakana imbabazi bikarangira izo nza mbishimira ngo Imana kuko yambaye umutware mwiza umutware ukunda ijambo ry'Imana ukunda Imana ukunda gufasha Imana imuha umugisha cyane ndamushimira kuri ibyo ngibyo byose kandi tubanza gutinda no kubyara ariko turabyihanganira Muzehe ntabwo yigeze avuga ngo reka hariho bamwaza bavuga ati reka wewe ntuhaye ubyara reka ngire ukundi aho yaye ntiyigeze avuga ngo reka ashake ahubwo yaza akambwira ngo nta kibazo kiriho arankomeza tubyara abana bacu tubyara uwa mbere arapfa ariko turihangana tuzara abandi twabyaye nyuma nukuri byari bikomeye cyane twari tugize imyaka 6 tutabyara ariko bano banda twabyaye nibo batugereje kuri uyu munsi nibo bibutse kutugerera ikicubahiro mutubone uno munsi nukuri ndabashimira cyane abana bacu twabyaye bakeya turera abana 5 ariko batugejeje ku bana benshi ubu dufite abakwe beza dufite abakobwa beza dufite abahungu beza n'abakazana Imana ishimwe cyane ubu dufite abuzukuru bagera ku 15 aho nza mbishimira Imana cyane hari umwana wacu twareze niwe twazaga tujana tuvuga ubutumwa uyu twa Jean Paul uwo nguwo niwe wadufashije muri byinshi hazagaho turwara cyangwa se muzehe akarwara cyane
kabona turi kumwe na Jean Paul kabona n'umwana umaze kugira ubwenge ntacyo nowa nubwo hogira kwaba kabona ndi kumwe na Jean Paul nzamushimira cyane uwo niwe washatse mbere afite abana batari bato naba bashika ibi barashakwa naho bamaze kubyara babo bana kandi bashaka abagabo beza kandi bakunda Imana ndabashimiye cyane uruzaro rwanje bakaba bamaze gushaka n'uyu nguyu usigaye utarashaka ntabwo bamufitiye nubwo tutoba turiho imbanzi kari kumwe n'abakuru babo bazamushengera ndabashimiye cyane nshimiye abana bacu nshimiye muzehe nukuri ikindi akunda kurera abana biwe abigisha ijambo ry'Imana abereka Imana nukuri izo nza mbimushimira cyane Imana imuha umugisha cyane dusubiye inyuma gato mubakanye n'umukozi w'Imana ariko mu buryo bwo w'umumisiyoneri ugendagenda cyane ese ico giye mwimukaga mukavaha mukaje iyo ngiyo nk'umugore w'umunyamurenge ese ntabwo babifataga nko kuzunguruka nko kwabivuze niki cyatumye ukomeza nubwo hari aya magambo bavuga ngo mwabaye ibirara niki cyatumye wemera gukurikira bishop mukanyura muri izo nzira zose twubakanye na muzehe nari umuntu ukunda gusenga Imana cyane twubakanye ndi umukristo kandi hariho wa musho nyinshi jewe ndubaka kandi nkumva no kuja kubaka barakwigisha ngo uze wubaha umugabo icyo azakubwira uzigikora nanje ndarifata muzehe havuze ngo tugende tuje kuvuga ubutumwa numva ntareka kuvuga ngo mumereshe nabi ibyo ni ibintu nari naravuze ngo nanje ubwo bambwiye ngo tuze twubaha abagabo nkwiriye kumwubaha kandi nanje nari umukristo nakundaga gusenga cyane ntabwo najaga mu nzu mu ijoro ntaragenda gusenga nagendaga mu maombi kabanza nkaja gusenga haba iki cyangwa se nkaja mu gihuru mu ijoro sinagiraga ubwoba numva ko ngiye gusenga namana kwa umusozi njenyine mu ijoro nkagenda nkaja mu gihuru nkaja gusenga ngamana ku musozi nkagenda gusenga ikintu cyatubeshejeho cyane ni amasengesho nanje nakundaga gusenga nukuri numvaga gusenga ari ikintu kandi nkumva ari ikintu nkunda cyane ariko muzehe abambwiye ngo tugende ntabwo nashidikanyije kandi naravuze ngo ntabwo namuhemukira hari ikintu yakunze nkwiriye kujana nawe nubwo abandi buduseka kandi baradusetse cyane hariho benshi babizi bavuga ati noneho ukoze ibidasanzwe kuvuga ngo yabanje kuja ku ishuri rya bibiri aravuga ati turajana ntitaka ibibazo baraduseka baranseka cyane ariko njewe ndavuga ngo uko muzehe azambwira ibyo nibyo nzakoresha sinakwita ku bandi ndamushimira cyane nawe aramfasha nyine turagenda ndavuga ngo ntacyo nareka gukora ambwiye muzehe ni ukuri turajana ntiyitaye kuza abantu ngo baravuga ngo yajanye umugore ku ishuri oya twaragiye tugira imyaka ine turagaruka ngo avuzwe ngo turagenda nyine gukora umurimo w'Imana ntabwo nabitinzeho kuko nasengaga Imana banseka bagira gute ariko nari nzi kuko nkwiriye kubaha muzehe turagenda basigaye baduseka ariko bageze aho basanga ari ibisanzwe umuntu akwiriye kubaha umugabo wiwe udakwiriye gusigara kandi aha yakora umurimo w'Imana ibyo nzambe mushimira cyane ariko cyane cyane abinkomezamo kavuga ati nubwo buduseka nta kibazo muzehe yankomeje kuri byinshi kandi nanje mpaye nsenga Imana nkumva nta kibazo kiriho kabona nubwo baduseka nta kibazo kiriho kuba tugejeje imyaka tukiri mu ijambo ry'Imana tugikorera Imana ntawe urasubira inyuma ntawe uracyunda intege nukuri ndamushimira cyane kandi nanje nza numva ari ibyishimo byinshi nzamushimiramo
nako niko twakoreye imana. Mama Bishop uri kuvuga ikintu gikomeye cyane, wavuze ngo wari wariyemeje ko utazababaza Bishop cyangwa azakubwira uzagikora. Uyu munsi hari indahiro abakora amakwe barahira, ariko nyuma y'iminsi mike za ndahiro bakazibagimwe ku buryo hari ngo zisambuka, kandi hari indahiro barahiye imbere y'itorero imbere y'Imana. Ese abo bantu bigenda gutyo uwo babwira iki nk'umuntu umaze imyaka 50 mu rugo kandi wubahirije indahiro wari wagiranye na Bishop? Ubutumwa kuri abo bantu barahira hanyuma bakarenga kuri izo ndahiro? Izo bintu bizabintangaza cyane ko umuntu urahira imbere y'Imana akavuga ati nzamwubaha, icyo azambwira cyose nzagikora kugeza dupfuye, agasura akabicaho bagira amezi abiri amezi atatu nkumva ngo bashwanye, ni ukuri birantangaza cyane. Gutongana guhoraho, ariko kuvuga ngo basambure urugo nzambona ari igihe cy'imperuka, ariko abantu baza batongana bagasaba kandi bagasubira inyuma bakereganaho bikarangira, uko niko abandi baza bagira. Ntabwo abantu batazavugana mu nzu, ariko umwe nyine mu nzu mukabiganiraho. Ariko cyane cyane kumumama nukuri azasubira inyuma mbere ye y'umutware wiwe, akike urakavuga atireka jewe naka imbabazi, kandi iyo wicishije bugufi n'umutware wiwe azayigarura. Uko niko twibwe twabigenzaga. Nubwo mwotongana, ariko wewe umugore uzusubira inyuma ukavuga ati noneho njewe sinaguma kuvuga cyane reka naka imbabazi, nubwo wabona umugabo ariwe ufite amakosa, ariko wewe uziyishyiraho ukakugira ngo musubiremo uwo muntu umwe, ukayishyiraho ukaka imbabazi, ugapfukama imbere yiwe ukamwaka imbabazi, noneho agaturiza ntaza nasubira no kurakara. Bariya basambura nzambona kuko abagore batabikishije bugufi, bakwiriye kwikisha bugufi. Iyo wikishije bugufi n'umugabo ntabwo yakwirukana, ntanago mwarwana. Njyewe kuva dushakanye kugeza n'ubu turenze dusaza atarankubita n'umunsi umwe, naho bariya bakubitwa kuriya ntibabubashe, ntibabikishije bugufi. Ariko iyo wikishije bugufi ntiyaza gusa ngo apfe kugukubita ngo apfe kuguharanga, ariko iyo wikishije bugufi ukamwubaha n'ukuri nawe adasubira inyuma akiyumvira bagasaba bagasubirana. Niko bakwiriye kwitonda bakitonda mu nzu kugira ngo mwubake, bari mu kubaka batazi uko bagiye gukora, batazi icyo bagiye gukora, ariko umugore niwe ukwiriye kubaha cyane umugabo. Ese iyo Bishop yaba yagiye mu mirimo y'Imana, tuzi ko yagenze ibihugu byinshi, abana washoboye kubajera guturi wenyine mu gihe Bishop yaba adahari, ese yashoboye kuzuza inshingano zo kuba umupapa mu rugo no kuba umukozi w'Imana ugenda hirya no hino? Muzehe nukuri yakoze inshingano ziwe mu buryo bushoboka, kandi yigeze yatubwiye ijambo kuva twubakanye, ntabwo twaryama tudasenze ngo dukorane twese, haba abashitsi cyangwa se ari abana bacu, ni ugusoma ijambo ry'Imana tugasenga tukaririmba tugasenga. Nubwo yagendaga naje narabikoraga, tukicara nubwo habanywa abashitsi tugasoma ijambo ry'Imana kandi tukaririmba tugasenga. Nicyo nicyo cyadutunze mu nzu yacu kugeza n'ubu, kuva tutarabyara Faraja kugeza n'ubu uriya mukobwa wacu mukuru, kuva twubakanye nicyo kidutunze, ni ugusenga Imana mu nzu mwacu mbere yo kuryama twese tugakorana hano muri salo tugasenga Imana, niyo atahari turabikora kugeza n'ubu. Kandi ntabwo yagenda
atatubwiye kundu dukoresha akadusigira amafaranga tukayakoresha kugeza garutse muze yakoze inshingano ziwe neza ndacyo namushinja atadukoreye mu nzu n'abana barabizi kuko muzehe akunda gusenga cyane kandi akunda kutwigisha ijambo ry'Imana nukuri Imana imuha umugisha cyane mwavuze ko mwakiriye abashitsi ku buryo hageze umunsi mwari mufite abantu barenga 30 mu nzu ese kubakorera kubatekera byari byoroshe uwo mutima wo kwihanganira abashitsi gutyo wabukuye he turi mu gihe muri iyi minsi kuvuga ngo umuntu apangiye abantu bigoye cyane ariko wowe uwo mutima wawukuye he ese byari bikoroheye gutekera abantu bangana gutyo byagendaga gute zari binoroheye kubera kuko nasengaga Imana ahubwo nabonaga abashitsi nkumva umutima wanje urishimye kumva ndasa n'unezerewe kuko hari mu mama umwe twabanaga umunsi umwe baraje benshi ndashaya ya mu nzu mbaye mbatekera arambwira ati se gituma uzubona abashitsi ukishima ndavuga nti nzanumva nk'umunezero abashitsi ni wa mugisha kandi niko twigishijwe na ba mukecuru mama yatwigishije kwiyegereza abashitsi kandi nzanumva mbyishimiye aravuga ati biza bintangaza nk'uko nduzubona abashitsi nkabona kuri abakorera wishimye niki ati kandi uko abashitsi ntibazakuvaho uzuma kubasekera kandi ukabatekera wishimye imitsima myinshi nuko berike numvishije musetse cyane kandi yaratarakizwa ndamubwira ati dore iyo upfunyitse cyane ntuzuheza abashitsi biza kurya ntuzu utangane gice ntuzubone imigisha aravuga ati koko nzambona ibyo kurya byanyu bidashira ariko Imana nukora aho ngaho Imana yankoreye igitangaza ndavuga ndetse uzutanga icyacumi aravuga ati njyewe kuva mbayeho ntabwo ndagitanga nimba utazutanga igice uzasubira ibyo kujya mu nzu aratangara cyane arambwira ati noneho nanje ngiye kuzoza ntanga kubera ukuntu nzambona ibyo kujya byanyu bidashira kandi n'abashitsi bazabaza mwanyu twari duturanye gutya ariko nukuri ibyo ngibyo nzanumva ari nk'ikintu kimbamo cyo kwakira abashitsi kandi nzambyishimira cyane n'uburece mbaheza ariko nta nabwo ndakibura iyo baje kiraboneka kandi nzanumva ari ibyishimo byinshi muri njyewe ntabwo twigeze twinuba abashitsi nubwo baza 30 nubwo baza 40 ngahe njyewe n'ukuri ntabwo twazaga tubura ibyo kurya twazaga ducumba imitsima tugateka imiceri umukobwa wacu witwa Furaha amasahani akaba menshi mu nzu tukuzuza amabasa abiri araruha akazazana iy'ibeseni kakabeseni tugashyiraho umuceri akuzuza agaheza nk'abasore 5 agashyiramo ibiyiko ngaho murye n'ibirangira ndabaheza ibindi amasahani ari mu kuba menshi izo babikoze turi hariya kariyako ntanago twabuze ibyo kurya mu nzu zarabaga nabyukaga saa 10 ngateka amandazi ibiro 2 ngateka amandazi ibiro 2 ngashyiraho ngaho ngateka icyayi ngashyiraho ku meza ariho mama umwe wanigishije guteka amandazi azaza muri iki giterane muzamubona yabonye tugiye kuja Kinshasa arambwira ati tugiye kuja Kinshasa twarira ikase hariya ni umujyi ukomeye ngwino nkwigishe uwo mugore ni Mukagasongo mama Cyabuta aranigisha kandi zaramfashije aho kuvuga ngo ngure imigati 5 naza nganteka ibiro 2 by'amandazi ngashyiraho bakarya bagahaga kandi bose bakagenda bahaze nawe nzamushimira cyane ubona umumama mwiza twaramutumiye Kinshasa n'abazosa nukuri nzamushimira ntanabwo zanciye intege nzanumva ari ibyishimo kuri njyewe kandi nzanumva ari byo nzorurukana cyane kuvuga ngo kwakira abashitsi naho ngaho nibyo twakoraga.
biratangaje cyane kumva umuntu byuka saa 10 gutekera abana batarabiwe abashitsi babari mu nzu n'ukuri mama bishop imana igumugisha kandi twizeye ko muzasarura mwakoreye imana mu gihe kitoroshe kigoye twumvise aho mwahereye kuva ku munsi wa mbere aho babasize mu bintu mudatahura yesu uyu munsi ushobora guhagararuka avuga ngo imana irahemba hari ibihembo waba warabonye byavuye mu buryo mwagiye mukorera imana hari ibihembo twatangije tudafite kintu na kimwe ariko imana imaze kugasura ubu sinabangegira amaisha yo gutinya ngo ngire ubwoba mu ndararo busa kubera kuko imana kera yaraduhembye hari igihe twabagira ikase ibintu bivuga butumwa birakomeye kandi ntabwo byoroshe twabaye ikase ahantu hakomeye cyane twari tugiye gufatikanya n'undi misioneri wacu twakoranaga ngo ni Shegesta niwe mubyeyi wacu twatangizanye dushitseyo habanga intambara ikase ntiyabakije tugera mu gihe tubura n'icyo turya twaburaga icyo turya tukicara gutyo ariko ntabwo twigeze ducika intege ngo tuvuge ngo tugiye kureka nukuri tukirwa ubusa ariko tukumva ibyishimo mu mutima tukumva turishimye kuko duhaye dukora umurimo w'Imana kandi ibingibi bizoshira twese tukaganira tukavuga ati ibingibi bizarangira kandi tuzobaho neza agatuma mu rugo bakagurisha inka twaharangirije inka 5 tukazigeza zikarangira nta bundi bufasha ariko nanone tuba mu nzara ikomeye ariko ubu ngubu dore turi bazima twabanaga n'umwana wacu Jean Paul twarabanye muri byose muri iyo nzara yose mari y'abandi bari bakiri batoya ariko imana irabidufashamo ubu ngubu abana bacu bari hanze ntacyo nakwikanga imana yaraduhembye imana yaraduhembye nta nabwo bamuntu afite ngo twobure uko tugira abo bana bacu nabo nzambashimira cyane ntabwo bigeze bavuga ati nimuve muri ibi ngibi dutahe tuje mu bandi dore turashonje oya kugeza ubu ngubu niyo bahaye badufasha abana bacu bariga abana bacu bararangiza bafite ubuzima bwiza kandi ibyo ngibyo ni Imana yabikoze nukuri ntabwo twigeze dusubira inyuma ngo tuvuge ngo abana ntibahaye biga bakomezaga basoma bukebuke kugeza barangije kugeza bamwe bageze mu budogiteri nukuri ndabishimira Imana cyane kandi ntabwo babwa amaisha aho Imana yaraturishe nta nabwo badufite muki nyura mu kigeragezo cyo gutinda kubona urubyaro ese habarageze igihe muvuga ngo mana nuko kitugukorera gucya ariko tukaba tutarabona urubyaro ibyo bihe byo muba mwarabinyuzemo byo kwibaza kwibaza simana ibi ni ibiki kandi tugukorera ntabwo twigeze twicuza cyane kuko twasengaga Imana kandi nakundaga abana cyane ariko kuva dushakanye muzeye yaravuze ngo mana muzomfashe tuzobyare tugeze imyaka 5 muzeye yavuga iryo jambo tugishakana ariko njewe nari nkunze ngo mbone umwana kuko nakundaga abana cyane biba gutyo nyine imyaka 5 irashira kuwa 6 niko twaje kubyara ariko njewe namvuga ngo umuntu icyo asabye ntacyo azahabwa ku mutima nk'iyoka ijambo yavuze ntanabwo nazangangira ubwoba kabande niyenda rya jambo muzehe yavuze cyo cyatumye tutabyara vuba ariko imyaka 5 irashira uwa 6 abariho tubyara nukuri sinari mfite ubwoba hazagaho n'abandi bavuga ngo we uri ingumba nicyo gitumye umakurwaragurika ariko simbyumve ngo avuga ngo nzobyara nari mfite icyo kizere kuko nzobyara kandi kuko muzehe yavuze gutyo kavuga ndi Imana izayumva yoba yaramwumvishije ya jambo yavuze nukuri ntanabwo muzehe we yasaga avuga ngo nta kibazo tuzobyara
nta nabwo byigeze ayigeza cikana intege nokure izangizo nzambe mushimira cyane ahubwo ni waza gukomeza kandi nje wonasa kambisengera cyane ngabandi mana uzaduheza abantu uzaduheza abantu ariko niyumvaga muri nje kuko tuzobyara ntabwo nigeze mbona koko tuzoba ingumba kavandi mana ntabwo yabikora nari mfite icyo kizere ntabwo nigeze merego nabe cyangwa ngo numve umuti murangwe ngo sinzobyara nazaga mbona ko nzobyara murakoze cyane ese mubana imana yabahaye hari abafite uwo mutima uwo ufite na bishop uwo mutima wo kuvuga ubutumwa bwo gukorera imana wo gufasha abantu mu buryo butandukanye hari abana bafashe kuri iryo ragi mufite bakaba barigendera uyu munsi abana barahari hari abana bafite umutwara cyane kandi tuzatubona dufatikanyije hariho n'abandi bahugiye mu zabo ariko hariho n'abandi nukuri bafite uwo mutwaro cyane cyane bicara batubaza nege kibuze kuri ibi bintu z'umutwaro nege kibuze nukuri nza mbashimira cyane kuko bagize uwo mutwaro kandi tuzi n'ubwo tutoba tukiriho nanone bazakomeza umurimo w'Imana Imana ibaha umugisha cyane abana bacu bakunda ijambo ry'Imana cyane bubura umwanya gusa ariko bakunda umurimo w'Imana Ma Bishop uyu munsi hari umuntu ubona abashyitsi binjiye mu nzu agahindura isura cyane cyane umumama kuko niwe uvuga ushinzwe nko kwakira abashyitsi ubutumwa woha abantu bakimeze gutyo bakibona umushyitsi yinjiye bagahindura isura cyane cyane abamama noneho kwakoze ibimana aho n'ibindi ubutumwa waha abamama bameze gutyo n'ubuhe ubutumwa nubaheza kuko ni ukutamenya kandi sinzi ko nubabwira ariko ikintu cyiza kugira ngo ube mu nzu neza kandi Imana iguhe umugisha nukuri ni ukwakira abashyitsi umushyitsi araza mu nzu ukamugaburira yamara akitahira cyangwa se hakaba bamwe bashuka mu nzu umudamu ntaseke ntavuge agasa n'umerewe nabi ubwo ni ukutamenya ariko umushyitsi ukwiriye kumwakira n'ibyishimo ukamuheza ibyo ufite ntiwamuheza ibyo udafite ariko ibyo ufite ukabimuhera n'ibyishimo ukamuganiriza neza ibyo nibyo bizayimera neza nubwo waheza umushyitsi uza kurya urakaye ibyo ni ibintu bibi cyane habe n'umushyitsi ntazanezerwa ariko ibyo wamuheza byose byaba bikeya ariko ukamuganiriza kandi ukabona ko ufite ibyishimo n'umushyitsi azagenda amerewe neza kandi ni ukuri inzitinjirwa tutanga ibyo kurya tumuheze umuganirize iyo ntabari inzu kandi n'Imana ntizishimira kwakira abashyitsi ni byiza cyane kurya bagenda bakuvuga ngo Imana iguhe umugisha n'Imana iziguhe umugisha nyine icyo nicyo nababwira kuko kwakira abashyitsi ni ibintu byiza mumaze imyaka 50 mu rugo mufite experience y'urugo niki cagushoboje uvuga ngo iki nico kiri mu bintu bikuru byatumye Mariyo myaka ndi kumwe n'uwo twubakanye ku buryo wogisangiza n'abandi bari mu ngo uyu munsi icyatumye nkomera mu rugo kugeza n'ubu no gusenga iyo udahaye usenga Satani aragushobora ariko iyo uhaye usenga Imana iragushoboza byose kandi kubaka ni ibintu bitoroshe ariko iyo uhaye usenga Imana Imana irabigushoboza nukuri gusenga Imana ni kwiza no kubaha iyo uhaye wubaha kubaha wasanze ababyeyi b'umugabo nabo usanze aho ngaho bose urubaka urugo rwawe neza nta kintu na kimwe cyakunanira no gukora imirimo yose nk'umugabo wawe akakubwira tuzi ukora ukizi ukora gutya urubaka urugo neza ariko iyo utamwubashe ntabwo wubaka neza akabazo kanyuma turangiza wavuze ko kera ntabwo habaho ibintu bya fiancé ngo
mumenyane n'umuhungu ariko mwubakaga ingo kugeza uyu munsi ariko uyu munsi babanza kunyuraho uwo mwanya wo kumenyana ese wowe uburyo bwiza ubona n'ubuhe nubwo bwa kera cyangwa n'ubu ngubu go ubu ngubu babona kuko z'ubu ngubu ari zo ziza ariko twebwe ntacyo byari bitubwiye kuko ba data nibo bamenyanaga bonyine kandi ukubaka nta kibazo cyari kiriho jewe navuga ngo kumenyana nako ni kwiza mukaganira ariko sicyo kiza gituma bubaka neza twebwe tutaganiriye ngo tugire ubufiance twubakanye neza kandi turubahana ariko barimo kuganira ubunyine ndimo kubona ari bari mu gusenya imana nizi gufasha iyo uri umuntu ufite ubwenge ukamenya icyo wagiye gukora wagiye kubaka icyo ba cyose ugasenga imana ikagufashamo ariko abubu kirimo kudutangaza turimo kubona ari igihe cy'imperuka ibyo ndi twabivuga turimo kubona ari igihe cy'imperuka baravuga n'imyaka igera kuri 3-4 ariko bashuka mu nzu bagakorogana twebwe tuzatubona ibyo byacu ari byiza nibi ngibi nubwo buganira nabyo yaba babikoraga bakaganira kandi bakubahana ariko turimo kubona ari ibintu by'imperuka kuko bari mu gusambura vuba Mama Bishop ubutumwa ku badamu b'abakozi b'Imana bakwiye kwitwara gute kugira ngo imirimo yabo bakanye itere imbere kuvuga ngo amatorero bayoboye ubutumwa ngo banke umuntu maze imyaka myinshi uri muri uwo mwanya uri umudamu umukozi w'Imana ubutumwa nabaheza nuko bakora umurimo w'Imana neza kandi bagafatikanya n'abagabo babo ntibinube imirimo bahaye bakora kandi bagafatikanya no gusenga ntibaharire abagabo babo umugabo yagiye nawe akwiriye kugira inshingano zo gusenga Imana no gusengera umurimo w'Imana icyo nicyo kiza gituma abantu bafatikanya mugasenga Imana kandi mugafatikanya kicho umugabo akubwiye cyangwa se pasteur avuze ati dukore iki ngiki mugafatikanya n'umugabo cyangwa se pasteur avuze ngo dukore iki mugafatikanya akamenya ko kuba ari kumwe n'umuntu ukomeye nawe kandi ukunda ijambo ry'Imana ariko iyo uhariye umugabo no kuri ibintu zose ntabwo bizabigenda neza cyangwa se no kwakira abantu mu rugo akagira umunezero mu rugo umukozi w'Imana akwiriye kuba umuntu w'umunezero mu rugo wo kwakira abantu mu rugo Mama Bishop turagushimiye cyane ku kanya mwafashe nubwo muri myiteguro y'urubanza ariko mwafashe umwanya wo kutuganiriza turagushimiye cyane kandi twizeye ko abadukurikirana magambo umubyeyi wacu yatuganirije hari cyo yatwunguye n'ukuri dushimiye kubona mwaduhaye uno mwanya Imana ibaho umugisha dushimira n'abarimo baradukurikirana kugira ngo Imana ikomeze kubagirira neza mwakoze cyane